Nje barafinda Sekikubo Fred umusaza uharanira leta zunze ubumwe za Afrika. Nje barafinda Sekikubo Fred umusaza uharanira leta zunze ubumwe za Afrika. Nje barafinda Sekikubo Fred umusaza uharanira leta zunze ubumwe za Afrika. Nje barafinda Sekikubo Fred umusaza uharanira leta zunze ubumwe za Afrika. Nje barafinda Sekikubo Fred umusaza uharanira. Muraho banyarwanda, banyarwanda kazi mwese muturiye intara enye za Repubulika y'u Rwanda n'umujyi wa Kigali mukomere cyane, kandi mwese bo mu turere 30 tugeze igihugu. Muraho bantu banje bo muna mu karere ka Rubavu mukomere cyane. Rutsirotsi namwe muraho, noneho muraho neza abakarongi namwe Nyagatare mukomere cyane. Rusizi mumeze mute rwose, turabashima namwe bamusanze. Nyabihusi mukomere kandi mukomereza. Ngororero namwe muraho mukomere cyane. Birumvikana ababurera nabo turabasuhuza mukomere cyane. Gakenke namwe mbitayeho mumeze mute mukomere cyane rwose. Muhanga namwe turabatekereza cyane mukomere rwose mukomereza. Ruhango bantu ba Ruhango mu karere ka Ruhango namwe mukomerezaho mu buhinzi bwose. Nyanza namwe mukomereza mu minuzi kandi mufatireho kuri urwo ruzitiro. Huye namwe mukomeze mwige mutsindagire muzatsinde icyumutwe nicyo hasi. Birumvikana Gisagara namwe turabatekereza kandi tubitayo mukomere cyane. Bityo rero mwese bantu ba Gicumbi namwe turabakunda cyane muri ako karere. Gasabo mwese muraho, n'abazimya muriro banyu ba karere ka Kicukiro na Nyarugenge mukomere cyane. Uyu ni umusaza barafinda Sekikubo Fred ubasuhuza mwese. Dushingiye hano mu karere ka Kicukiro nk'umuzimya muriro arabasuhuza, ndabasuhuza mukomere cyane. Noneho tukasuhuza n'abaturage bacu bo mu karere ka Bugesera mukomere cyane. Namwe Bugesera mwite ku buhinzi bworozi, iterambere rirara. Nyagatare, Nyagatare namwe mukomereza. Gatsibo namwe tuhora tubatekerezaho cyane, muri abantu babago mukomere cyane rwose. Turabakunda kandi muri abantu bakomeye cyane. Rwamagana namwe mu karere ka Rwamagana mukomere cyane kandi mukomerezaho. Bityo rero abangoma namwe turabasuhuza mukomere mukomerezaho mufatishe yombi. Birumvikanye noneho Kirehe, Kirehe namwe turabakunda akarere ka Kirehe muri kitegererezo. Kayonza namwe mumeze muti mukomerezaho rwose. Ni umusaza barafinda Sekikubo Fred arabasuhuza. Uturere 30 tugize igihugu cya Repubulika y'u Rwanda mwese mutere imbere mu buhinzi bworozi, mu mirimo yose mwihangira imirimo. Nta muntu uzabafasha, mwirwaneho mwiteze imbere, mushigikirane banyarwanda, banyarwanda kazi, mushigikirane mu byiza. Ntihazagire n'umushigikiri bibi, mubyamaganire kure ibibi n'ibibi. Kabe kabe gato na ni kari, akeza gato ni keza kandi gatanga umusaruro. Murakoze cyane, mujye mufashanya. Abari mu bibazo murangwe no kwihangana, Imana irabizi. Abari mu bisubizo namwe mwifate neza, ni Imana yabibahaye. Byinshi birashira, bishira kimwe nk'abafite bike
bityo rero abafite byike muharanire ko byakwiyongera n'abafite byinshi muharanire kubisigasira bigwire kandi mutunga ubutunzi butakungurira banyirabwo ahubwo muzabusangize no kubagenzi banyu batafite ibyo nibyo Imana ibifuriza nge ndo musaza w'ukuri munyapolitike wa mahoro barafinda search ku Fred shingiye hano mu karere ka Kicukiro kacu murenge wa Nyarugunga mu kagari ka Kamashashi mudugudu wa Kindege n'indege zinyura hejuru y'inzu yanjye mu mudugudu ntuye murakoze murakarama isi yose irabakunda kandi irabazi nge barafinda search ku Fred umusaza uharanira leta zunze ubumwe za Afrika nge barafinda search ku Fred umusaza uharanira leta zunze ubumwe za Afrika.